Tariki ya 14 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1946 nibwo Perezida Donald Trump wa 45 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabonye izuba aribonera New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Donald Trump mbere yo kwinjira muri politike nakubwira ko yaranzwe no gukora ibikorwa birimo iby'ubucuruzi ndetse no gutanga ibiganiro kuri za televiziyo bizwi nka television personality. Donald Trump bwa mbere mu mwaka w'ibihumbi 2013 nibwo yagaragaje ko ashaka kuziyamamariza kuba perezida. Amaze kubitangaza, umunyamakuru yaramubajije ati, ni koko urumva ushaka kuziyamamariza kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'ibihumbi 2016? Trump yaramusubije ati, ni koko ngomba kubikora. Ndabizi abantu bamwe bazabyishimira ariko abandi bizabababaza. Icyo gihe mu mwaka w'ibihumbi 2013 abantu benshi ntabwo bigeze baha agaciro amagambo ya Donald Trump yo kuvuga ko aziyamamariza kuba umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'ibihumbi 2016. Gusa baje kuyemera neza mu mwaka w'ibihumbi 2015 ubwo uyu mugabo yatangiraga ibikorwa byo kwiyamamariza kuba perezida w'iyi leta ikomeye ku isi. Gusa nanone ukwiyamamaza kwa Donald Trump muri 2015 kwaranzwe n'udushya twinshi kubera amagambo akomeye yagiye atangariza mu bikorwa byo kwiyamamaza. Muri ibyo twavugamo amwe mu magambo atazibagirana mu mateka y'isi yabwiye abimukira bo muri Mexique, aho yabise abajura, abantu bazana ibiyobyabwenge, abantu bazana ibyaha ndetse bafata no ku ngufu bikabije. Aha naho yagize ati, bazana ibiyobyabwenge, ibyaha, bafata ku ngufu, gusa abandi ariko ntekereza ko ari bazima. Tuzubaka urukuta kandi urwo rukuta nirwo bagomba kwishyura. Donald Trump uzwi nk'umugabo ukunda kuvuga menshi ntiyigeze arekeraho, yakomeje kwatsa umuriro hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse ashimangira ku mugaragaro ko nta na rimwe azigera ashyigikira abimukira bava hirya no hino ku isi bajya gushakira indamo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu ni umunyamakuru wa Fox News yaramubajije ati, wigeze kwita abagore udakunda ingurube nini, ubita imbwa ndetse ibisimba biteye ishozi isesemi? Icyo gihe Donald Trump yamuciye mu ijambo maze aramusubiza ati, ibyo navuze narabivuze. Gusa amatora yo mu mwaka w'ibihumbi 2016 byarangiye Donald Trump ari we wegukanye intsinzi, aho yahigitse Hillary Clinton bari bahanganye ndetse akuraho n'agahigo kari kamaze imyaka myinshi, aho imyaka 20 yari irenze nta mu Republikani utorwa muri leta ya Pennsylvania. Gusa Donald Trump byarangiye atowe. Muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020 muri Amerika nanone hongeye kuba amatora y'umukuru w'igihugu, aho Donald Trump yari ahanganye n'umukandida w'umudemokrate Joe Biden, aho Donald Trump mu itangira ry'amatora yari yifitiye icyizere rwose kitagabanyije, akaba yarabigaragarije aho yari ateranye n'abarwanashyaka be muri White House, maze akababwira yuko mu bigaragara bamaze gutsinda amatora, aho hari ku munsi wa mbere w'itora avuga yuko amatora rwose nta kabuza bamaze kuyatsinda. Ibi yabigaragarije mu magambo yabwiye abari bateraniye muri White House, aho yagize ati, ndashaka gushimira umugore wanjye, umuryango wanjye ndetse na Vice Perezida Benz, kandi turiteguye kubyina intsinzi. Twatsinze buri kimwe cyose kandi biva mu matora biraza kuba ari ibintu bidasanzwe na gato. Twatsinze ahantu henshi tutumvaga ko twatsinda. Twatsinze muri Texas, turaza no gutsinda muri Georgia nk'uko bigaragara, kandi twatsinze muri Carolina y'Amajyaruguru. Aya matora araza kuba ibyishimo gusa, mureke tugire Amerika igihangange nanone. Kuri ubu ngubu Donald Trump yaje gutsindwa amatora atsinzwe na Joe Biden, aba perezida mushya wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wamutsinze ku majwi ari hejuru. Icyizere cya Trump cyo kuvuga yuko azatsinda mu ntangiriro z'amatora
byaje kurangira kiyoyotse ndetse bimutera ikibazo gikomeye aho yabigaragaje avuga yuko azarega cyangwa ntazasohoke muri White House. Muri iki kiganiro turarebera hamwe ibintu Trump ashobora kwishingikirizaho cyangwa se imbaraga yumva afite zatuma afata umwanzuro nk'uyu wo kudasohoka mu nyubako ya White House ifatwa nk'inyubako igomba gukoreramo buri muperezida wese wimye ingoma cyangwa se wagiye ku butegetsi hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi nzu akayituramo ndetse akayikoreramo imirimo ye yose. Perezida wese ugiyeho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aba abaye umuntu ukomeye kurusha abandi bantu ku isi, kubera ko aba abaye umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo zikomeye cyangwa se igisirikare gikomeye cyane kurusha ibindi bisirikare byose biri hano ku isi. Ku rubuga rwa interineti rw'ikigo gishinzwe kugenzura intwaro n'ikwirakwira ryazo hagaragara ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite imbunda n'ibisasu 5,800 bya nucleaire. Izi mbunda n'ibisasu bishobora kurasa mu kirere, ku butaka ndetse no mu mazi. Mw'ibi bisasu kandi harimo 3,800 bigikora neza, naho 2,000 muri byo bikaba bivugwa yuko byamaze gusaza. Amerika kandi ifite ibisasu bikomeye cyane, muri byo twavugamo icyitwa B-83. Iki gisasu cya B-83 gipima toni 1 n'igice, ni ukuvuga toni 1 n'ibiro 500. Iki gisasu kandi gifite ubudahangarwa cyangwa se imbaraga zikomeye cyane kuko gikubye inshuro 85 icyatewe i Hiroshima mu Buyapani mu ntambara ya kabiri y'isi, maze kigahitana abagera ku 70,000, abandi benshi kikabagiraho ingaruka bitewe n'uburozi cyari gifite kugeza na n'uyu munsi. Hakaba hagaragara abantu mu Buyapani bafite ingaruka zikomoka kuri iki gisasu. B-83 nicyo gisasu gikomeye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite kugeza ubu. Kirakomeye cyane kuko gishobora kuraswa ku mugabane wose bifushe kukirasaho ku isi. Mu by'ukuri birumvikana mu buryo butaziguye yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari igihugu gifite intwaro zikomeye kandi gikomeye mu buryo bwa gisirikare. Ibi bikaba ari byo bituma mbere yuko perezida ugiye kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mbere yuko arahira cyangwa se yinjira muri White House, abanza kwicarana n'abashinzwe igisirikare muri icyo gihugu, maze bakamubwira buryo ki ashobora gukoresha izi ntwaro cyangwa se imikoreshereze yazo, ndetse n'uburyo yatanga amabwiriza n'amategeko yo gukoresha izi ntwaro mu gihe bibaye ngombwa, nk'umugaba mukuru w'iki gisirikare gikomeye kurusha ibindi bisirikari biri ku isi. Ibi kandi nibyo bituma mu gihe perezida agiye kurahira mu gitondo cyo kuri uwo munsi, abashinzwe ingabo muri iki gihugu bamushyikiriza igikapu gikomeye cyane kiba kibitse amabanga yose y'igisirikare cy'Amerika. Ahangaha tugiye kuvuga mu ncamake iby'iki gikapu. Iki gikapu kiba kibitse amagambo y'ibanga ndetse n'imibare ishobora kwifashishwa mu kurasa ibisasu bya kirimbuzi biri hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese waba wibaza ngo iki gikapu cyangwa se kuba perezida ahabwa iki gikapu byaturutse he? Reka nkubwire ngo byaturutse kuri umwe mu baperezida wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umaze nyuma yuko yagombaga gutanga amabwiriza yuko nyine hashobora kuraswa ibisasu bya kirimbuzi. Aribaza atese mu gihe natanga iri tegeko maze ntirikurikizwe byagenda gute? Muri icyo gihe nibwo igisirikare cy'Amerika cyashatse buryo ki hakoreshwa ikoranabuhanga kugira ngo perezida wese ugiyeho abe afite ubushobozi bwo kuba yatanga itegeko, kandi mu gihe ridakurikijwe aba afite ubushobozi bwo kwikorera ibyo yasabye maze ntibikorwe. Muri ubwo buryo rero hashyizweho ikoranabuhanga ryifashishwa mu kurasa ibisasu byose bya kirimbuzi, ari nayo mpamvu perezida wese kuri ubu ugiyeho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aba agomba guhabwa icyo gikapu kibitse amagambo y'ibanga ndetse n'imibare y'ibanga yifashishwa mu kurasa ibisasu byose biri muri iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi sakoshi cyangwa se iyi marete ihabwa perezida wese ugiye kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika izwi ku izina rya Nuclear Football. Nuclear Football
ni igikapu gikomeye cyane gikozwe muri aluminium bivugwa yuko gifite nibura ibiro 20 by'uburemere. Iki gikapu ngo kikaba kitabasha guturitswa n'icyo ari cyo cyose, kabone n'iyo cyaturikirizwaho ibisasu, cyo cyabasha gusigara ari kizima. Iki gikapu kandi kibitse amabanga yose y'igisirikare cy'Amerika. Perezida aho ari hose agomba kuba ari kumwe nacyo. Aho ari hose agomba ari kumwe nacyo, mbisubiremo, kuko ntashobora gutandukana nacyo. Ahubwo biba ari ngombwa yuko aho ari hose abagomba kugendana iki gikapu, kugira ngo mu gihe cyose habayeho impinduka cyangwa se haramutse hagize ikibaho cyatuma umuyobozi cyangwa se perezida w'iki gihugu ashobora kwitabaza imbaraga za kirimbuzi, ahite abikora cyangwa se abitegeke, kandi mu gihe bidakurikijwe ubwe abashe kubyikorera akoresheje amagambo banga ndetse n'imibare y'ibanga ibiri muri iki gikapu, by'umwihariko ku ikarita yiswe biswi nk'igisuguti, iba ifite imibare yose ishobora kwifashishwa ndetse ikorana na za satelite ku buryo ibisasu byahita bituritswa nta nkomyi. Nk'uko nabigusezeranyije, iki gikapu cyangwa se iyi marete ibitse amabanga yose ya gisirikare yabayeho biturutse ku witwa Kennedy, ni umwe mu baperezida bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho ngo yibajije igihe yabatanze itegeko maze ntirikurikizwe uko byagenda, bituma bicara maze bakora ubusesenguzi ku buryo bwakoreshwa kugira ngo perezida ugiyeho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abe afite ububasha bwo kuba yaturitse ibisasu hifashishijwe ikoranabuhanga, kuko ubu ngubu iki gikapu ureba cyangwa se iki gikapu namaze kukubwira kiba gifite ikoranabuhanga ryifashisha ibyogajuru, ku buryo perezida aho yaba ari hose ashobora gukoresha ibisasu cyangwa se kurasa ibisasu biri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hatitawe kuho yaba ahagaze hose ku isi, haba mu gihugu cye cyangwa no hanze yacyo. Ibyo ngibyo byumvikane neza nyine ububasha n'imbaraga uyu muntu aba afite. Muri iki gikapu kandi cya Nuclear Football haba harimo agatabo ka livre noire, kakaba kanditseho ibintu byose cyangwa se impamvu zose zatuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika zituritse ibisasu bya kirimbuzi. Haba kandi harimo ikindi gitabo kiba kiriho ahantu hose hibanga, haba mu isi cyangwa se munsi y'isi, ni ukuvuga munsi y'ubutaka, perezida wa Amerika ashobora kujya kwihisha mu gihe cyose habayeho ibitero byifashishije imbaraga za kirimbuzi. Icyo gitabo cya kabiri kiba kigaragaza ahantu hose hava ubuhungiro bwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe kidasanzwe cy'intambara. Si ibyo gusa kandi, ahubwo muri Nuclear Football haba harimo inyandiko igaragaza buryo ki bwose bwo kurasa ibisasu byose biba biri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse n'uburyo abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika baba bagomba kumenyeshwa ko ibyo bisasu byarashwe. Muri Nuclear Football kandi haba harimo agakarita gapima santimetero 8x13. Aka ngaka kakaba ariko kaba kariho ya makode yose yifashishwa mu kurasa ibisasu biri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi izo kode zikaba zizwi na perezida wenyine ndetse n'abagaba b'ingabo. Akaba ari nayo mpamvu iyo izo kode zikoreshejwe bihita bimenyekana neza yuko ari perezida wazikoresheje. Abagaba b'ingabo nta kabuza bahita bibwira ukoresheje izo kode. Ubu bubasha buba bwarahawe perezida uyoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse kuri ubu bufite Donald Trump, nibwo butera benshi ubwoba maze bakibaza mu gihe yaba akomeje gutsimbarara ntiyemere ibyavuye mu matora icyakurikira. Uyu mugabo nk'uko mubyumvise yifashishije biswi ndetse na Nuclear Football yakora ibintu bikomeye. Kuri ubu hirya no hino ku isi bimaze kumenyekana yuko bamwe mu bayobozi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'amatora yabaye mu kwezi kwa 11 kuri tariki 3, no kuvuga ku kwezi turimo, bamaze kwegura, abandi barirukanwa kubera yuko ibyavuye mu matora bitigeze byishimirwa na perezida Donald Trump. Abandi hirya no hino kandi barimo bibaza ku bijyanye n'imyigaragambyo y'abagize ishyaka rya Donald Trump ry'abarepublikani
cyangwa se abari bamushyigikiye, aho nabo ubwabo banze kwemera neza yuko koko batsinzwe amatora. Mbese ibi bintu bizagenda bite? Abategetsi ni iki bavuga kuri ibi bintu? Gusa umwe mu bategetsi batigeze bifuza yuko imyirondoro yabo itangazwa yasobanuriye ikinyamakuru The Guardian yuko mu gihe cyose Donald Trump yaba yanze kuva muri White House, hakifashishwa imbaraga z'igisirikari, n'ubundi hakifashishwa abasirikari basanzwe bamurinda, maze bakabasha kuba aribo bamusohora muri White House nk'umuntu waba wavogereye umutekano w'iki gihugu gikomeye kurusha ibindi bihugu byose ku isi. Gusa nanone ntago byari byizerwa buryo ki aba basirikari bakoranye n'uyu mugabo, by'umwihariko umutwaza iki gikapu cya nuclear football, buryo ki yakimwima mu gihe cyose yaba yifuje gusohoza imigambi ye ndetse no gukora ibyo ashaka kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki kiganiro wumvaga cyitwa Unguka Ubumenyi, wagikurikiranaga ahangaha ku Ndatwa Rwanda TV. Komeza kubana natwe, kandi niba utari wamara gukanda subscribe, ihutire kubikora kugira ngo ujye ubona ibiganiro byakorewe ubusesenguzi kandi bifite ubumenyi n'ubuhanga butandukanye muri byinshi ukomeza kugenda wibaza, haba muri politiki, imyidagaduro, ubukungu ndetse n'ubuzima busanzwe. Murakoze cyane.